Yes, komeza uvuge neza cyane. Ni Gisenyi Komisiyoneri, muravugana n'umwe mu bakoramo witwa Gadi. Tuje mu kagari ka Byahi, ahantu heza hafi n'urusengero ruhari rwa ADEPR. Tuje kuhagurisha kuri miliyoni nkeya turaza kubabwira. Hano hantu ni heza. Dore iyi nzu ifite ibyumba bitatu, ikagira douche na toilette mu nzu, salon na salle à manger, ikaba ifite space ihagije ku buryo ushobora guparikamo imodoka enye bigakunda cyane. Ni hafi n'umuhanda kandi haragendeka, urabona ko hose ni amapave kandi akomeye, ni ahantu heza pe. Iyi nzu yo hirya iyunganira nayo ifite ibyumba bibiri na salon, ikaba ifite igikoni hanze ndetse na douche na toilette byo hanze. Karibu tubereke buriya buso bundi bwo mu gikari kugira ngo mumenye amakuru yose. Urabona ko uyu muntu yagerageje gufata amazi ye yose y'ikigega, nta kibazo gihari ku bijyanye n'amazi mu rupangu. Ikindi, hari uburyo bagiye bakora inzira z'amazi mu rupangu ku buryo asohoka hanze byoroshye cyane, turaza kubibereka. Iyi nzu yose hariya twahereye, ya yindi nkuru twababwiye, iriya nzu ifite amakaro hose, murabona ko amakaro atanyerera kandi ni amakaro meza cyane. Hano mu gikari rero hari indi space irimo ibikoni kandi ikaba ifite nayo umwanya mwiza wo kubika, nako wo kohereza amazi hanze, ariho hano mureba. Ikibazo cy'amazi ho hano cyarakemutse cyane. Hano hantu rero turi kuhagurisha ku mafaranga miliyoni 52 gusa z'amanyarwanda. Ibaze unyuze muri Gisenyi Komisiyoneri tukakugurisha inzu imeze utya kuri miliyoni 52 gusa. Tekereza cyane. Reka tubereke noneho avenue yo hanze ukuntu iteye. Kuva kuri kaburimbo kugera hano hantu turi harimo metero 200, haracyari hafi cyane. Umanuka hafi na wa mbone hino gato y'ibitaro bya Byahi, Centre de Santé ihari, uhita umanuka ahitwa kuri Bambone, ukamanuka nka metero 200 uhita ugera hano hantu. Ni hafi y'urusengero ruhari, turaza kuhabereka. Karibu tubereke avenue ihagera. Urabona ko ari ahantu heza hagendeka, dore umuhanda uhagera. Iki gipangu rero kuri miliyoni 52 gusa biroroshye cyane, tukakwihera ahantu heza ugasevinga ubuzima, kandi inzu iracyakomeye cyane ku buryo ushobora kuyibamo hagati y'imyaka 20 n'imyaka 30 nta kintu urayivugururaho. Icyakora ushobora gusiga amabati antirouille ndetse n'amarangi kugira ngo usevinge indi myaka bikomeze birambe. Hanyuma rero dore urusengero twaje kubereka ni ruriya rwa ADEPR. Inzira izamuka kuri Bambone ni iyi, murabona ko ari hafi cyane kugera hano. Ni muri Byahi hafi na Bambone. Muduhamagare kuri 07883755, ni GC cyangwa Gisenyi Komisiyoneri, mwavuganaga n'uwitwa Gadi. Mukomeze mugire ibihe byiza, turabakunda cyane. Barangaye niyo mpamvu.